amasomo n'inyigisho ku itariki 14 Gicurasi ku munsi mukuru w'umutagatifu Matiyasi Ntumwa. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mutwe wa mbere murongo wa 15 kugera kwa 17 20 kugera kwa 26 Zaburi ijana na 13 ijana na 12 mudukubo Ivanjili ya Yohana umutwe wa 15 murongo wa 9 kugera kwa 17. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Muri iyo minsi Petero arahaguruka ahagarara hagati y'abavandimwe bari bateraniye aho bageze nko ku 120. Nuko arababwira ati bavandimwe, ibyo Roho Mutagatifu yavugishije Dawudi mu byanditswe ku byerekeye Yuda wayoboye abafashe Yesu byagombaga kubaho koko. Uwo yari umwe muri twe kandi yari yaratorewe uyu murimo wacu. Koko rero niko byanditswe no mu gitabo cya Zaburi ngo iwe harakabitongo ntihazagire uhatura kandi ngo umurimo we uzahabwa undi. None rero hari abagabo twagendanye igihe cyose Nyagasani Yezu yari kumwe natwe uhereye kuri batisimu ya Yohani ukageza ku munsi atuvanywemo. Ni ngombwa rero ko umwe muri bo yafatanya natwe kuba umuhamya w'izuka rya Yezu. Nuko bazana babiri muri bo, umwe akaba Yosefu witwaga Barisaba wari warahimbwe ntungane, undi akaba Matiyasi. Hanyuma basenga bagira bati, Nyagasani wowe uzi imitima ya bose, garagaza muri aba bombi uwo wihitiyemo kugira ngo ahabwe umwanya mu murimo wa gitumwa Yuda yaretse akajya ahamukwiye. Nuko bakora ubufindo maze bwerekana Matiyasi, guhera ubwo abarwa hamwe n'intumwa 11. Ijambo ry'Imana. Uhoraho yamwicaje hamwe n'abakomeye, abakomeye bo mu muryango we. Bayoboke b'Uhoraho nimuhanike ibisingizo, maze musingize izina ry'Uhoraho. Izina ry'Uhoraho nirisingizwe ubu ngubu n'iteka ryose. Uhoraho yamwicaje hamwe n'abakomeye, abakomeye bo mu muryango we. Kuva igihe izuba rirashe kugeza ubwo rirenga nihasingizwe izina ry'Uhoraho. Uhoraho sumba kure amahanga yose, n'ikuzo rye rigasumba ijuru. Uhoraho yamwicaje hamwe n'abakomeye, abakomeye bo mu muryango we. Ninde wamera nk'Uhoraho Imana yacu utetse ijabiro hejuru iyo gihera, maze akunama areba ijuru n'isi hasi ye, ahagurutse indushyi mu mukungugu akavana umutindi mu cyavu kugira ngo amwicaze hamwe n'abakomeye, abakomeye bo mu muryango we. Uhoraho yamwicaje hamwe n'abakomeye, abakomeye bo mu muryango we. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be ati, uko Data yankunze niko nanjye nabakunze, nimugume mu rukundo rwanjye, nimwubaha amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nubaha amategeko ya Data maze nkaguma mu rukundo rwe. Ibyo mbibabwiye ngira ngo ibyishimo byanjye bibabemo kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Ngira itegeko mbahaye, nimujye mukundana nk'uko nanjye nabakunze. Ntawagira urukundo ruruta rw'umuntu hari amagara ye kubera inshuti ze. Muba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse. Njye sinkibita abagaragu kuko umugaragu atamenya icyo shebuja akora, ahubwo mbisi inshuti kuko nabamenyesheje ibyo numvanye Data byose. Simwe mwantoye ahubwo ninjye wabatoye maze mbashyiraho
kugira ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto yanyu igumeho. Biki cyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibahe. Icyo mbategetse nuko mukundana. Iyo ni evangeli ntagatifu. Yesu Kristo akozwe. Uyu munsi rero Yesu Kristo adushyize imbere ubuhamya bukomeye bw'umwe mu ntumwa ze. Turahimbaza Mutagatifu Matiyasi, intumwa yamukunze ikamuha ubuzima bwayo. Ni ibyishimo bikomeye kuri Kiliziya. Turahimbaza ishingiro ry'ukwemera kwacu, imwe mu nkingi y'ukwemera kwacu. Kuri ukwemera kwacu gukomoka ku ntumwa, gushingiye ku ntumwa. Yesu Kristo niwe yagize abahamya bizuka rye ava mu bapfuye. Abo babihamirije Roho Mutagatifu akabamanukiraho, maze nabo akabagira abahamya babyo. Biragenda natwe bitugeraho, tukaba twamamaza ibyo intumwa zamamaje. Uko kwemera rero ni uko gukomeraho, dore ko ibihe byo kugushingukamo wagira ngo muri iki gihe nibyo bigezweho. Kwemera ibyo intumwa zemeye. Ni ubuhe butumwa mu by'ukuri intumwa zamamaje? Ninde? Kuki washinguka kuri iryo shingiro maze ukajya mu bintu bidafite agaciro? Iyo umuntu atangiye kuvuga inyigisho z'amateshwa, atangiye kugira ngombwa ikitari ngombwa, atangiye kubaza ibibazo by'amayobera ngo ese ngo abantu basengwa ku wuhe munsi? Ngo ni uwuhe munsi Imana yavuze ngo abantu bagomba gusengaho? Ese kuko ikibazo nk'icyo cyaba giteye agahinda mu by'ukuri? Ese iminsi yose ntabwo yahawe umugisha mbere na mbere? Ahubwo se iminsi yose ntitugomba gusenga? Ni musenga ubudahwema? Ese hari umunsi umuntu asengaho nyagasani Yezu ntamwumve? Ese hari umunsi ubucunguzi bwe buba budakora, bukaba burimo buruhuka? Hari umunsi se umusaraba we udashobora kurinda be? Hari umunsi se izina rye ritagomba kwamamazwa? Pawulo rero agasubiza avuga ati, yewe twe ntabwo twamamaza iminsi. Ibyo by'amasabato kuri twe nta gaciro bifite. Ukuri nyako ni Kristo. Kumva amagambo y'intumwa, naho urimo urarindagira mu minsi. Ukuri nyako ni Kristo. Kuko wabisanga mu Bakorosi umutwe wa kabiri umurongo wa 17. Twe rero kwamamaza uko kwemera kw'intumwa nyine. Yesu Kristo wapfuye akazuka. Niwe duhagarara tugahamya. We uba mu buzima bwacu. Nk'uko nyine Petero afata ijambo mu isomo twumvise bwa mbere, avuga ati, kugira ngo babe abahamya ba Yesu, umwe azahabwe uwo murimo uzahabwa undi. None rero hari abagabo twagendanye igihe cyose nyagasani Yezu yari kumwe natwe, uhereye kuri batisimu ya Yohana ukageza ku munsi atuvanywemo. Ni ngombwa rero ko umwe muri bo yafatanya natwe kuba umuhamya w'izuka rya nyagasani Yezu. Niki ntumwa zibereyeho? Ntabwo ari ukwemeza ngo ni ugusenga kuri uyu munsi atari ugusenga kuri uriya, ahubwo ni ukwemeza Yesu Kristo umunsi ko ari muzima kandi mu buzima bwabo. Kuri iki gihe
abantu bavuye hasi bahagurukira cyane ibintu by'ababonekerwa arabera mungu arabera hehe abantu bakava hasi bagahurura nyamara se ukuri ntibagufite Yesu Kristo ni muzima munyigisho z'inkunda ninde uhamagaye Yesu maze akamwara Pawulo atubwiza kuri mu Banyaroma umutwe wa 10 umurongo wa 9 kugera ku wa 17 uziyambaza izina rya Nyagasani wese azarokorwa ukwemeranya ko nuko nguko intumwa zitwigisha tukazirikana kandi ko igihe intumwa zari muri ubwo butumwa zunze ubumwe umubyeyi bikira Maria yarahari ntabwo umuntu agomba kuberaho gutuka bikira Maria nta ntumwe nimwe yatutse bikira Maria baramwubashye bakoranye ubutumwa nawe n'uwitwa intumwa wese w'uyu munsi ya bikira Maria agendana nawe ubutumwa bwe ntibwarangiye nkuko n'izindi ntumwa nazo zikomeza kudufasha atari mu magambo zavuze gusa atari mu maraso zamenye gusa ahubwo amasengesho yabo n'ubuzima bwabo ko twemera ko ukuzuka kwa Yesu Kristo guha bamwemera bose kubana nawe muri ubuzima n'ubuzaza twemera ko nizo ntumwa amasengesho yabo n'ibikorwa byazo uyu munsi nk'abatagatifu bikomeza kurwana kuri Kiliziya nawe rero ugomba kuvuga ngo Bikira Mariya ntacyo avuze muri Kiliziya ngwa ngombwa ni Yesu Kristo kuko Yesu Kristo ubwe ntiyigeze avuga atyo nta n'intumwa zavuze gutyo nta hantu wakugera werekana ko Yesu yavuze ngo nyina ntacyo avuze ko nta gaciro afite none wowe ibyo uvuga ubikurahe Yesu Kristo yaramwubashye aramwumvira nka mama we umwanya wa Bikira Mariya mu ntumwa rero nk'umwamikazi w'intumwa ni ngombwa nta muntu wese ibyo aribo byose wamamaza Yesu Kristo ari kumwe na Bikira Mariya yera imbuto kurusha ubikora wenyine ibyo ngibyo ni ukuri Bikira Mariya umwamikazi w'intumwa muri iri somo rero ry'uyu munsi rya mbere hari ikintu intumwa zakoze Mariya 11 ntabwo bavuze ngo ngubu ngubu twebwe 11 kubera ko turi ibikomerezwa nitwa Yesu yatoye reka tujye hamwe maze mwebwe bariya muri hariya tubatoremo wowe tubone ukwiriye gukorana natwe tujye gukora akanama hanyuma dufate icyemezo ndakeka ko iyo wabigenza gutyo nabwo icyemezo cyabo cyari kwakirwa kubera ko barubahwaga bari bakunzwe ariko siko babigenje bahisemo guha ijambo Kiliziya Kiliziya yose kugira ngo iyo ntumwa ibituro Kiliziya ubwayo itanze Kiliziya yose nk'umubiri wose wa Kristo abemera bose abemeraga Kristo bose icyo gihe uko bari bateraniye aho ngaho ibyo rero byabyeze imbuto nziza havamo umutagatifu Matiyasi kubera ko baretse roho umutagatifu arabayobora kandi bafatanya n'abavandimwe ndakeka ibyo umunsi bigomba guha urugero Kiliziya nyobozi ya none abitwa ko bayoboye imbaga y'abandi imbaga y'abakristo yagombye kugira uruhare mu byemezo byinshi bifatwa muri Kiliziya kandi ibyo ngibyo bikaba ukuri ntibibe gusa icyitiriro Kiliziya yagombye gukingurira amarembo Kiliziya ngari
abantu bagatanga ibyifuzo byabo mu bwisanzure. Birababaje kubona umuntu yayoboza igitugu imbaga y'abakirisitu. Ntabwo igitugu ari Roho Mutagatifu, urukundo ni rwo Roho Mutagatifu. Ubwicisha bugufi niyo ngabire ya Roho Mutagatifu. Gutega abantu amatwi no kububaha niyo ngabire ya Roho Mutagatifu. Intumwa zicishije bugufi zaka ibyifuzo by'abavandimwe kandi zirabyakira. Ese abantu bashinzwe kuyobora abandi uyu munsi muri Kiliziya kuko bita ku by'imbaga nyamwinshi ivuga, ibyo aribo byose ko abantu biherereye babiri cyangwa batatu, ibyemezo bishobora kubavamo ntabwo bishobora guhana n'ibyo igihe imbaga y'abakristo yaterana iri kumwe nabo abantu bavuga mu bwisanzure. Ntibishoboka kandi naho baba bazi gutekereza bate. Inama nkuru ya paruwasi mu by'ukuri yagombye kugira uruhare mu miyoborere ya paruwasi ikumvwa, kugira uruhare mu kuyobora paruwasi, mu gufata ibyemezo bifatika kandi biyobora paruwasi koko, atari kuba icyitiriro cyangwa igikoresho gusa cyitwa ko ayobora paruwasi. Mu mbaga y'abakristo naho Roho Mutagatifu aravuga kandi ni ukuri. Kiliziya y'uyu munsi igomba kubyemera kandi bizayigirira akamaro. Intumwa rero zabaye zayobowe na Roho Mutagatifu, kiriya cyemezo cyazo n'igitagatifu kandi kigomba kwigisha Kiliziya ya none iri mu bigeragezo bikomeye. Ibigeragezo bikomeye bijyanye n'imiyoborerwe. Nyagasani Yezu Kristu akunda bicisha bugufi, abubaha abandi bantu. Ibitekerezo bya buri wese birakenewe muri Kiliziya. Turi umubiri umwe. Ntabwo ugomba kuyoboza abandi igitugu. Kabone naho yaba umunyabwenge ate. Roho Mutagatifu niwe muhanga muzima. Roho Mutagatifu niwe muhanga muzima. Niwe bwenge. Niwe muyobozi wa Kiliziya. Niyo mpamvu twese tugomba kumutega amatwi, kujya hamwe tukareka katuyobora. Nk'uko intumwa zabigenje, uru ni urugero, ntabwo ari amagambo. Ni byiza rero ko Kiliziya ikingura amarembo, igakingurira abana bose amarembo. Buri wese akagira ijambo muri Kiliziya, buri wese akayisanzuramo. Ubwigenge muri Kiliziya yacu, turi abana b'Imana Data twese. Kuki umuntu yabuze abandi kuvuga muri Kiliziya? Intumwa zahaye bose ijambo, ati ngaho bavandimwe, nimutubwire. Atari ukwigiza nkana, ahubwo babakeneye koko. Nikimenyimenyi bakiriye amazina babahaye kandi havamo imbuto nzima. Mutagatifu Matiyasi Ntumwa. Yezu Kristu rero aratwibutsa nyine ubutore bwabo yatoye, ko bidahagije kwitwa uwatowe na Yezu Kristu, ko ibyo bigomba kugaragarira mu mbuto umuntu yera. Nta n'umwe witoye, ni Yesu Kristo utora. Niyo mpamvu ntawe ugomba kurata ubutore bwe. Si icyemezo wafashe, nyagasani Yesu ubwe wakugize umukirisitu. Niba aguhamagariye kuba umukristo gatolika cyangwa kuba umusaseredoti cyangwa kuba umubikira cyangwa kuba iki n'iki muri Kiliziya, niyo mpamvu byose bigomba kwakira n'ubwiyoroshye. Yesu Kristo akagenga ubuzima bwawe,
aho kugira ngo wigire ikigenge ukoresha ubutumwa wahawe. Tanga ubukandagiza abandi. Yesu arashaka ko abo yatoye bera imbuto. Imbuto kandi nta zindi usibye kungura umubiri wa Kristo. Abakristo bakiyongera mu bwiza no mu bwinshi. Bakarushaho gusa na Yesu kandi bakaba benshi. Umuryango wa Yesu Kristo ukiyongera, umuryango wa Data ukiyongera, umuryango wa Roho Mutagatifu ukiyongera kandi ukarushaho gusa na we. Ni njye wabatoye maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto. Ntibihagije kugenda. Ntibihagije kujya mu butumwa. Imbuto zigomba kwera. Niba koko ari Yesu Kristo wagutumye, niba ari Yesu Kristo uguhamagara. Kuri umunsi wa Mutagatifu Matiyasi agiriye amasengesho ye Yesu Kristo, naho izindi ntumwa n'abikira Mariya umwamikazi w'intumwa, naho Kiliziya ye yo mu nzego zose kwemera kuyoborwa na Roho Mutagatifu. Roho w'ubwiyoroshye, Roho utega abandi amatwi kandi bose, Roho w'urukundo, Roho w'ubwitange buzima mu bwiyoroshye, Roho utuma abantu bahamya Yesu Kristo kuko bishimye, kuko Yesu Kristo aduha ingabire y'ibyishimo mu butumwa dukora. Nahindura ubuzima bwacu, ngwino Roho wa Yesu. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Mubyeyi Bikira Mariya udusabire, Mwamikazi w'intumwa udusabire.